Kwa tugiye gutangira nyitozo iratangiye mu rugo nkuko muri kutubona. Nawe se mukarabye? Ndankarabye nyine. Ese si we mukuru kuri wo wa mukarabye? Ese mama banza tambuka n'indura ngo utangiye kwitwara ku wo. Se kwitwara gutya ari ngo. Se wakarabye cyo kabye. Ndahaze se ndazanga. Nanga ko muhora mushwana igihe cyose. Se kare kwanga gukaraba. Ndurusha ubuzima. Nkarabye nse neza. Ngaho rero. Se wa mukarabije uri kubura iki kugira ngo umukarabe? Uri kwigira icyugo. Se ko ngiye atanze ni intambara zana ngo usugire. Barakubyaye marushanwa. Reka ngaho igihe cyose mwamushondana. Si wese. Je narumye. Kigera ibiryo turije. Warisukira noneho warisukira. Erega mwese muri abana banjye ako se akururu uri kumbaza icyo ubundi wowe ahubwo se uri kumbaza iki se ubu tujya kurya mutangire mushonda se aba ndisukira migi gicupa kandi turitekano hagaragara kubera iki kwasaruza wese urasukira muzaze mushondana bagira ntabwo bisobanura ko ari ugukomeza mushondana. Si wo bitangira se ndari kinumba namukoze. Bona peti yako se twari kurya tutarasenga. Gusenga ni ngombwa. Indambi se ntago ari ngombwa. Oya ni indambi. Ese gusenga ni ngombwa. Ni ngombwa ahubwo nibyo bintu bya mbere. Tugomba gusengera ibi biryo. Ahubwo wowe dusengere. Arabishobora se? Nabishobora se waje. Ko se mwebwe zahura muri ibi ngibi iyi nduru yanyu nzayivamo. Ndasenga turi. Senga turi. Umirize. Jesu biyumugisha. Amen. Akoreje ubwiryo ni isengesho. Isengesho ryo kumeza si isengesho ritoya. Ari mamba nabikubwiye. Kavuga idahi. Ngaho nyumvira ukuntu agiye gutuma umuntu arya haraka. Mwagiye mureka ibiryo bikamanuka ariko aho kugira ngo uzajye mukomeza mutonga. Kubona akantu kaba kujya gushaka umugabo akaza ku meza. Wese ko udashaka umugore nshaka umugore. Ko udashaka umugore ra. Bacora amagije. Nanjye aramagije rero. Ndondo rabujya muri menopause kwigishwa tugamba. Namaze ko wanditse nkirira mawuso umwumva. Ako mwaretse gucira muri ibi biryo abantu bakari. Abana babiri koko muzaza muhora mushondana. Umwe ntiyubaha undi ntabwo ntunareba ngo uvuga ati uyu niwe mukuru kuri ngewe. Nase nyuma namuvugishije basi. None uri mu biki niba utamuvugije? Njya gushaka umugabo. Ngaho nyumvira. Njya kumushaka ko kudashaka umugabo. Ako se wowe Regis watuje koko ukareka amashiki wawe akari. Jese imyaka agize ntago ayize. Unushingahe? Unushingahe? Nimwe nzabashyira mu kibuga kandi muzabibona. Kuko ibi bintu byanyu ndabirambiwe. Nagakubi. Bon appétit mère. Tadusangira. Merci mwana wanjye. Tuzikiye kibazo. Ako se wari ibyawe ntabyo ufite ngaho ndeze. Nizishira turasangira izanyu. Nizishase wari izawe nakaryiza. Ngabanye hindura. Makarajya ngo kagucuri. Kandi ndabihagurukaho. Ese amagambo uri kuvuga ni inkoko gusa. Andi bikise. Nabagiyemo hagati kugira mudakomeza gushondana ariko nubundi byanze. Mukarage gashiriza urusenda rumeze. Namaze ko wize ukaruteka n'amaboko ufite. Ariko mu telefone. Kandi unyumvira ubwaraje. Ubwanye nani ndura ku telefone cyangwa ivuge byose. Se wagiye umwubaha wowe ugatuza. Ko umukobwa yubaha umusore we wagiye wubaha. Abakobwa barabakira. Nukuri. Uzi imyaka afite akomeye ko afite nk'abana batanu. Wabazi yawe se by'urase ufite na shere tuvuga ngo wenda hari icyerekezo cyayi. Kivehe ubwo bwenge so se wariyuka mureka. Ko kuvuga ntawe byishe wamwihoreye. Nawe nukomeze gukomeza gushotora mushiki wawe. Kanirire wumve mvuga. Uri kwandika message. Sema wamubajije niba afite she. Twateguye ifata gusa. Nawe shaka nzani iki kintu.
kamitsingi mva mbese sura urambuza kunywa inzoga wowe wengana nawe twe turabarokore nta mpamvu yo kunywa inzoga nicyo ashoboye yakora iki kintu ntazi kwifurira umwenda ntazi no kwihanagura inkweto ntazi kugira ute inzoga rekeraho wa mukobwa ko nawe usigaye uri isasu mase nongera maze usubizanye nanjye sha se wariye gaho impangariye urana igikoko ndya washyana wowe uri mu gifu cyanjye nawe uri yindari kubyara abana we wariye witonze ubundi uri gutanguranwa nande uri gutanguranwa nande wariye witonze cyo mpamvu katabyibuha se katabyibuha munganya ibiro wangije ari njye nari ndufite ibiro byinshi ngiyo akakwenda akajyana akanagake mwa uri mu biki ni ugomba kukarya uca burya gasinda boyi niyo watetse zakarye mu rugo rwawe wese urugo n'urwawe urumva warya agasenda baboyi kandi musaza wawe hari nose dusangiye yabi usangiye nande nyine uryaho gato nanjye wasetsa ngaha mana tureko babyo ese meno ko kikasindaga baboyi ko kikasindaga baboyi mukuru mubonye nako se nicyo bisobanura Mare ni ruzima ngende umuboyi wangase ako se mwagiye mwumva koko je ngende umuboyi ukamenyera numure ukuntu atangiye kunyiyenzaho njye nigeze maguru ukamenyera nose nimubajije ntago umuntu agusubiza igihe kirageze buri muntu wese ngiye kuzamuhereza ibye arya ukwe umwe yicare hirya undi yicara aha nanjye nicara yamamwe zo gusangira n'abana kuko ndambiye guhora mushondana si ubiza natujye ubona ngiye mvuga hari imbwe bivugane gufuka se banzumira uraza kuvuga nyuma urasuga njye nawe ninde mbwara neza cyane nuko se wari urusenda ruki suriyo ikintu usenda afasha abagabo ma wese uri umugabo wenda umugore ari ijipo nambaye yewe no kubuta yambaye ahubwo sinzi icyabaye se wariye ukamureka ko uzi ukuntu avuga guzwa njye nibaza nta n'umunwa yawukuye ko muri famille tuvuga amagambo make nenda gushyikira musaza wanjye mukuru abuze ga agiye uzacika ururondogoro kigomana guri kumwe se bugusanyira na mama wanyu mama mumva atari ikintu cyiza urajya mu itsinda ryawe najyayo se mwaba mwanyemereye zarabikubara iki kigo yanze kugira akibara gusa ikindi kintu se wowe wariye ukareka gukina n'inyama berjya kwese ndawe oya nuko ari mama araguha iki wa mukobwa ko uzaba inkunguzi umupira aryoshye rwose umeze neza kabisa ugira ngo usibye umukobwa utazi guteka abandi bakobwa ntibazi guteka ariko ntazi guteka uteka kangahe uteka kangahe ra ujya kwicara se ugahungiza ukarabaguzwa n'amaso mama atetse ikindi kintu ushoboye ni iki kubivuga gutyo mu magambo ariko kurya byakunaniye ndaba nariye se nuriya munwa we kandi hari ibindi arya cyane ibindi amiragura nzabibwira mama ko iri gujugumira ajugumira ubwo nabivuga ko ejo kwinjijemo umukobwa ari mu cyumba ngaho se nk'ubu ibyo birakenewe hano ku meza koko nawe ntabyo uzi ya magambo Maje ntabwo mwarepese twararepese nzagaruka muri korali vuba uzajya ute nzasubira muri korali ntabwo yazamo amazana umuhungu wawe ageze cyangwa ntahuze umubona gutya agiye ageze kandi yicaye ahantu ngeze njyayo ufite ibyo wicaranye aho ngaho wicaye ku ziko washyana uraza kumwe wese waryicayeho ntabwo uri umuntu urambwira ngo kandi ndakwamya ntukanyurire nturura umuhanda wowe ariko ubu nzabagire nte kuko nzabagire nte mbakorera iki kugira ngo mujye mwumvikana mu gihe turi no kumeza basi ibiryo umuntu arya atuje uzirukana umuntu uzana discipline nkeya ku meza
mwese se ko mbona muri kimwe nta ucece kuri nta mpamvu yo kumwira umutegereza ashaka umugabo natujya twisanzura ntiyagombye kuba ari inkoko yaguriwe n'abagabo bose bagurira banga nvuga ngo abagabo baragura wowe ugura ese ubundi ndakurenganya ubundi uri umugabo ariko mfite iki kibazo nakugiraho iki yani n'ukuntu kitukuje iyo nzobe niba wari ufite utarajya muri segonderi cyangwa wa mukobwa wawe ariko wajya ungabanya amagambo washyano iyo wayangabanyijeho byakanga kandi nawe urisha abana mukurikirana buriya n'ahandi hantu nuko ibi bibazo biba bimeze ku bana bakurikirana abakobwa umwe ntiyorohera undi ubundi mayo mbanza nkivukira tujukira cyane umirije tonique twigeze umwaka tonique wowe wanywe by'ishoje udashoboka ukabireka ni itegeko kwiyumva ariko wa mukobwa nawe usigaye urya urusenda wabaye nkanjye kandi se ntarukoresha nukoresha iki reba urusenda rwose yashyize ku isahani bari kwishyushya nyine usigaye warabaye nkanjye njya gake yamu uzi ukuntu ava mu gice cya mbere yahagiye igice cya mbere kiki nta kintu mvuze nkubikiye ibanga wandayaho ngaho nyumvira ibintu atangiye ariko se mwaretse nkirira ngo ndindase njye none se ntabwo indaya bisobanura nawe ukamenyera akoresha waretse mujije mu rwego rwasuye rwakorode ntabwo yarayigiye wongeye nigeze njyayo ntabwo waje buri wazanye abakobwa babiri umunsi umwe narabivuze nabazanye ntabwo wari hariya mu nzu umwe ntabwo aciye mu gikano ndagaca iwacu se hari ikindi kintu twakora ndarumbije pe ndarumbije ubu noneho bino bintu ngiye biri kunde arajya gukina nanjye mibiki ntabwo uzi ko yari mutonya kuri wowe ese wowe ntabwo uzi ko yari we mukuru kuri wowe mwagiye mwubahana uburere mufite n'uburere nyabaki nkurikije cyabakobwa yerwa yinjiza sora akira ry'ijose ugabanya bose wariri reba nk'inyama bamaye suri umugabo se two bavuze mama aransuzugura se washikiri fata se basabusha nakatumye data agenda igihe kitageze mwakira nawe dusangiye uriye iki maransuzugura wese washikiriye nawe ukarya naziri kuremagaho wariye witonze se ubundi amahwari kurinda kukwica kubera cyangwa n'ubwesiko bwo ko mushiki wawe ari kugweresa ikintu udashaka ubundi kera abantu barasangira ese urusenda ubugome n'ubwiki se wowe usikuri umugome aguhaye imboga itari ntabwo aguhaye ijosi ritari urusenda ese ko nyiteretse hano ngasanga nateretse mu rusenda impuhwe wari umugiriye ye none se si we wabirye nawe kirayirye turebe shikira ufata inyama fata urye turebe yirye si wowe uyishyizeho urusenda kiraho akira ryiri ijosi turebe ndavuze ngo fata ino nyama ushyizeho urusenda rungana gutya akira mareba ndareba iki se wowe byose ubiteye jya turebe nyine shyira hano ngaho jyaho uryaho tureba jyaho yirye ni wowe uyishyizeho urusenda si wowe uyishyizeho urusenda se ibi bintu ni ibiki ukajya gasa nta mukecuru umurozi baguha iki imana umuha akaguru reka tukamwereza rye nta nyama ufite ni n'umwana ujya ubimenya kutanisha abana mwajya mukomeza mushondana uri umusore nabo umusore kubona imbuzi iki ufite iki ufite iki ngo duhereho abuze iki sawa ugiye gutubura suri Yesu wangije umutima wawe uzi ukureka nkureke hari icyo mvuze bavuga ngo ngira amagambo nawe ayo maguru yawe azi ukuri no nk'uko yari iryoshye kweri ikibazo nuko nahuye n'abana utamenya ntabwo ariko buri muntu asasa ari gukwe umwe ni ukumwicaza hirya kuko ibi bintu ndabihaza mbere tuzaza dusanga usenda rubankoze sinzanuka rurambitse ninde wari ibyo ushoboye ibyo udashoboka bireka do yandamye yo kuntu kari kurya disco rwagihuye wariye gahora icyunzwe kamaze kuza ako se waretse umwana akirira wariye ureba isahani yawe ubundi uri kureba isahani ushaka
abakobwa barangije igihe cyo gushaka nuko bitwara bose. Mwene gutandukaniye na Devota. Devota se niko Devota yakweminda. Wundi wararugura umwe wakucuruzaga muri abati. Yari yandi. Devota yari atwite. Yari yandi ma yari yandi. Ngo bagendana. Yari yandi. Ni ya Kadafi. Kadafi. Ni sone. Kadafi se murasa. Ugize nka Kadafi murasa. Bamenye he ko dusa ngewe. Sha. Nese yari yandi wowe. Kambanza mbikubwire neza mama. Mbivuge. Avuga. Mvuge. Vuga. Niba byose muri tadi. Ma. Inyi. Reka nkubwire ratukuntu byagiye. Devota yirirwaga aza hano. Yaza nta nubwo ari n'ishyanjye ahubwo ari sheri vugira hasi ari kujya kuri umwana w'umukobwa. Ngare kambikubwiye yari sheri wa Regis. Narwo ari ishiti. Amenyereye gusa ko yazaga wacecetse nkabivuga. Aho yitoreza kuvuga cyangwa uzi ko tutahaye. Reka mbivuge. Ma kibazo no kutajya uwo mungu wa munsi bamutambikanye. Ejo ndabonye ruroko. Banambikanye nakoze iki? Muzaza mubivuga byose mbimenye. Niwe wayikuyemo se ya Devota. Ni amagambo umukobwa wese usamye muri karitsiye yarambeshye. Umukobwa wese usa. Ubundi papa w'abana batabarika. Sikiramo agafanta. Kano gafanta gakonje atese. Kararyoshye pe. Iganzu byanjye nuko mvukana n'umuntu. Nuko utarashaka. Umugabo yakubwiye ko utazi ubwenge. Ese urumva urambiwe mushiki wawe kugira ngo ashake? Mwe ntashaka dusigaye tuyibake tubone ukuntu tugabanira. Mugabana? Wese nta mukazana ukeneye kunzanira. Nanda cyane mutorego. Ubu se ari wowe n'uyu ninde mutoya? Ko numva uvuga ko ndi umugabo neza ubwo ngere ganye. Nyine nagiye imyaka 100 nzanyibyara. Uzakigira ute? Nyibyara to. So n'umugabo wakomera ni. Abuze ndutanyuma. Maka rubwiza ukuri. Iyo wibyarira abakobwa gusa ubundi uri kuganira nta gutukana. Nta mukobwa nta musore mwese mwabaye ba. Bajya ngabyara udushyano wowe. Iyo wibyarira abakobwa gusa. Niba pasi numara kubyarira hano nibwo tuzamenya wowe wanya. Nimara kubyarira hano sa mahero wanteye. Iyo tuka musaza wawe. None cyambya ngo nimara kubyarira hano yanteye. No ese uri kubona yari amahero. Haka ikinyabupfura mwagitaye. Nimara kubyarira. Namfundurira. Napfunduza iki? Se nta maboko afite. Yafunze uko cyangwa afungura inzu. Kiba uraza n'induru urazumbaza iki wawe. Ako se niwe wabwiye wandekeye umwana. Ari wowe uri umwana wanjye ari we n'umwana wanjye. Afite uburenganzira bwo kumbwira nkamupfundurira. Agiye kubivana. Kumva ko havamo inzoga ariko bikomeje kwanga. Wagiye ugabanya inzoga mwana wanjye. Ago nabona inzoga. Kanje ryaje si mwanze mwese mwatereranye. Ese ko nabimara ry'akaguru wenyine. Magufwa ndi Bobby wanjye. Ariko simana kwameza amagufwa ndi Bobby. Ngende umbaye wanjye. Rifaturira irye nyine wowe. Dirye rimare nyine. Nyine ari hekenye. Ura migufwa wowe. Nyandi kumereza tunyama cyanda wanjije uko gasa gusa. Ndaho nyumvira ngo ndinjije no. Atari wowe se wowe bikoze. Urafata igufu karehereza musaza wawe. Ko katavuze se ngura. Rekura urakoze se urakoze wakoze iki? Subiza inyama yanjye rero. Ubwo mu nda ni nyabuto. Subiza inyama yanjye. Niba atashobora kuvuga ngo urakoze nasubiza inyama. Urubyaro rwo koko mwatumandya. Mama ririho umunopfo mwese. Mezite. Uraryoshye kumwe. Se mwayisiganiye bari. N'umwe nyamira ryo cyane. Iyo nyine abantu bari femine bari kwirya ariko kapaso wajyango nagatinganye. Tugakunda ijose. Kayo magambo uvuga umuntu udateretswe ngo tumenye ko azashaka. Nese ugeze gute mu gutingana turi ku meza? Ese yashaka tumugabo tukamenya ko yashatse. Muri muntu birya afite abimari. Murabona ko ibya nyinge dabimaze. Nabizikiye ndi gukina. Sinchacetse ibyo bintu avuze. Ndaceceka se sibyo. Sibyo ariko umaze kumfata kanga ariko ma wumve. Nacecetse namwihure namwubashye nka musaza waje mukuru ariko ntagashaka. Kubona niyo firiti vuba. Sina kujya gukina umupira. Nawe kumucokoza.
ubu ntago aratambutse umwanya nta kibazo gihari. Simubajije neza ahubwo mvuze nabi. Wabaza neza wowe ntago ujya gushaka umugabo. Ngaho nyumvira ngaho nyumvira ajya kumbaza umbaza iki. Nta musore nta mukobwa mwese muri bamwe. Ntago njya gushaka umugabo wese. Abandi bana barakundana aho bari hose bagakurikirana ukabona ko ibintu byose bari kubikora bagendanya ariko mwebwe gushyira hamwe byaranze. Mugukomeza mushondana gusa. Yakira hamwe n'umuntu wagutse wabaye nk'amazamu yagasonye. Waba umaze kwagura se ntibanga. Wagiye mu waba umaze kwagura buri munsi. Genda nawe muri aya magambo yawe. Amagambo yanjye se ndakurusha. Ariko nk'ibyo birakenewe. Cyakoze amahirwe dufite. Nuko abakobwa bose birwariza ntibazi hano ngo babateye. Barwariza bakimenya. Amahirwe tugera kuri pasi namwe. Utari kunywa fanta. Uziko hari ibintu ngenzi pasi bitazamubaho birame. Buriya pasi nitumujyana ku bitaro bya Kacyiru agiye kubyara ntago bazamwongera. Aratwite se? Aratwite nyine so hano umuntu yisobora peti. Biryo bigeza nkaho nta kintu kirimo. Akoma umuhungu wawe ntawuzi. Uwo nta nakene gishinge cya D.O.P. Nuko mwabigendeje ubundi se. Isema wari kutarya ni ikihe kibazo gihari? Ubu uri kubona ahantu hose isahani tutabimaze wowe ukiri kwijeje. Ndi kurya. Sara bishima ko afite ahantu ajya kurya ibindi byiza kuruta. Ariko ibyo byiza yaba ajya kurya biruta ibingibi nabateguriye ni byiza bi. Mbirira hese aho. Ubwo se kari ndashima. Wowe urashima. Kandi ndashima. Ego musore. Yaba ushima nawe kuzafata umukobwa umwe ntabwo ari kujya uzana abakobwa barenze 3 ku munsi. Ariko nawe uciye mu modoka ya Jean ntiyamenya ko ari wowe. Nawe wabana ubeshya ngo inzu ni yangu ngo nuko waducumbikiye ntabwo yamenye ibyago. Wakigurye nigeze mbivuga. Wa mukobwa aje amubwiye ngo iki? Baranyumvaga. Amubwiye ngo iki nyine? Umubyeyi yari kumwe n'abana biwe. Igihe cyose amenya ibintu umuntu atabazi. Nk'ubu ko kuraducumbikiye. Ngaducumbikira. Yabibwiye nde? Yabibwiye wa mukobwa kagakobwa kakajondi kaje akatabasha ngo ni inshuti yanjye akavuga ngo ninjye koga muherekeze. Ntago nkunda abakobwa b'inzobe ibintu bidasa. Ndasa n'inzobe ko yitukuje. Inzobe ni nk'iyi yanjye. Yo yawe. Wese uwo muhondo suri umuhinde. Wese urwo rukaraga umusudani. Igikara ntago ari ibara risanzwe ry'abanyafurika wa gicucu. Igikara ntago gikabije gutyo. Sana mama rero gabanya induru. Sana mama. Musahehe. Aho tudasamiye. Aho musase ahubwo ni. Se wariye mu wari ukanga abanyinduru ndi mu bibazo bya hano. Wariye? Sana mama. Ubwo sawa. Oza isuzaho n'ushatse umugabo. Ese wambanjirije ko ari umusaza. Imyaka 5 ndusha kuko urumva nagusuzugura nkajya gushaka umugabo. Wantuzo gwese. Undi mugabo uzagushaka utaramubyariye ninde? Uteganya ko ndizabyarira se ndi. Ndamukuramo buri munsi uzeranye tuzazimira. Wese abandi ukuramo utaziba. Ndi muganga wigeze wumva amarika mubwiye. Nuko bwareje nzafatana ibi. Buri muntu amara ibiryo bye ngiye byanjye ndabimaze. Urumva manje nanjye ndabimaze. Gira vuba vuba. Nzafata mikoro mvuga ati cyaza wa mukobwa we ntaho ugiye urahiye. Kubera yuko ubwo ibyo wabivuga? Cyeka nimba namuzi. Niba utanabizi umukobwa uzanshaka niwe uzanshaka n'uzabijyana muri paradizo. Uzagushaka nyine bazagushaka n'uzashaka. Bazanshaka bitwaye iki? Ahubwo banze babibone bandebe bankunda. Mvuga bwabo. Bazagashaka. Banjagize bitwaye iki? Uragukora nk'umuntu w'umusore ufite imyaka ingana gutyo byo. Barashaka. Abantu bose bashatswe n'abagore ntibabayeho neza. Ahubwo nani isoni muwa mufite igihe cyose muwa mwahereye. Twatangiye kurya muri gushonda. Ndetse banshatse undi bimubwiye iki biramureba. Urana n'umuhungu washaka ko bazamushaka. Banshaka. Abandi bahungu barashaka akajya kumuryango kabaherekeza. Bazaza kugukwa. Cyo. Warahiye cyakora. Ahiye kubyara umuhungu nk'uwo. Yewe byarira abandi bakobwa nkabayo. Mbega ijosi ryari riryoshye mwatanye. Ababwiye na muri sitara naho ryari riryoshye. Biragaragara ko Pasi kubera gukomba amajosi y'abagabo ntabwo yapfa kurya ijosi bisanzwe.
Ose abakobwa birirwa unyunyuza. ahita amukorwa. Abakobwa birirwa unyunyuza ntabwo batababaye umutuku mu ijosi bigaragara. Wagira ngo wanabanyize. Wabona utese? Nararumbije rwose. Ntabwo banshimye. Nta musore nabyaye, nta mukobwa mwese mwambere. Yarambere ikirumbo cy'umusore. Ikirumbo cy'umukobwa. No guhinga avoka mu mazi ngo zizera nk'umuceri. Yo kwirirwa bari mishinga y'abandi gusa. Nta n'igitekerezo cy'ubwabo wagiye. Amazi niba ngikora neza. Amazi kizi? Niba ngikora neza. Amazi kira ubwenge bucuritse. Ako bucuritse wagije. Uhagaze hehe? Ako se nibiki by'iyi firi tuyimare. Jya vuba nawe ubimare. Ako se ngewe bigiye yamere ibisisi bya katatu yarante ntabwo nakubwira. Ako wajurika kunyinisha. Ntabwo nawe mwugakira. Amahirwe nuko njyewe ndiye mpaze mwege n'akazi kanyu kuko n'ubundi mwakomeje gushondana. Nta nubwo bindeba. Ngiye kundengerwaho. Bano urenzwe bivuge neza ko urenzwe. Bano nakwihorewe. Subukozi iki koko? Ngiye gufata umuti. Ako se. Mare. Bebe iki se ntago ari wowe uri kubikora. Bebe binamenya mu musatsi. Ubu ngubu umuntu azabona umutuzo kwanza. Nzongere mbagurishe. Murankomesheje reba ukuntu umuntu wari gukina nanjye ngaho garuka. Reshi ntongere kumumena hiyo fanta. Ubu yaba basetse nangeze murenzi nuzo. Reba ukuntu umugize. Ngo wubashye mama. Subu nzongera nicarane namwe ku meza ngo turugusangira. Ma ntago azongera kugaruka ku meza. Wowe seki? Wowe ki? Ko mwese ndeba yaba umusaza o yaba wowe mwese muri kimwe. Basi cokubanye. Sumwumva. Wagira ngo njye amaboko yanjye araziritse kwagarutse. Garuka marine firiki. Aya ni amafaranga umuntu aba yatanze. Wino yiryo uyimare uyirangizeho. Nibyo guhita mugenda ntago. Kujya kurya bya bindi kagurira abakobwa kiyemeye ngo. Se wazibye wewe nawe ryi ifiriti. Ayimennye amafanta. Nta Wiyunga nani. Ande ukoga kanurara. Ruhanga rwajya aho karwaye se. Undi sigo ntago agahanga k'ibwami wakiburyo. Agahanga k'ibwami. Ako se wazibye wa mukobwa. Wavuze induru hano. Agahanga k'ibwami. Sawa. Nagaruka udahigwa arameze waje. Bana ngiye nawe. Udahigwa wo. Se mwagize ngo ibintu muri gukora byose mwagize byanshimishije. Ubona tukuri hano kujya. Nta na kimwe cyanshimishije gihari. Ahubwo se bajya kwizuka bako sundi nakoreka nkwegore. Mwarengereye. Gatiyahura nta bwenge gafite. Haso. Reba nk'ukuntu abangiza use ndasubira muri se. Akirewe hano. Biraza kuguhenda cyane. Subira muri se. Murankoze ntimubuze byose. Cyiza nuko nkora nagomeze nkawe uri gupfumbasa amaboko hano mu rugo. Urakora bakanagukorera. Akorerwa inkoni ishyushye wa mugabo. Ako koko nabandi bantu bose bafite abana bakurikirana. Ubu koko nuko biba bimeze muzirahese byaye. Nurugo rwanjye si ibintu biberamo honyine. Arabwo se bose bafite ibirumbo nka kiri. Ururu ni wowe ariko nawe. Se wagicisha make ukamenya kuri ari we mukuru kuri wowe. Ese no kubaha ntabwo birimo. Uriya ni mukuru arakuruta. Muhereza icyubahiro. Nawe uyu ni umwana. Beka kwiri guterana amagambo n'umuntu w'umwana. Umwana ufite amabere. Mariya nk'ukuntu abamennye fanta nta kintu umugize nta n'icyo mubwiye. Akifata akahita yimenaho. Byo kwihana. Murankoze nimubuze byose. Sana amazi dukaraba. Neshe dakora irindi kosa. Bakoze na. Nta kosa wakora.